Amashyamba ni ingenzi mu gutanga umwuka mwiza wa ogisijene duhumeka. Amashyamba ni ubuhumekero bw'isi, kuko ahindura umwuka mubi wa gaz carbonique ukavamo umwuka abantu n'inyamaswa duhumeka. Amashyamba anadufasha kurinda ikirere n'ibihe, aho aringaniza igipimo cy'ubushyuhe, kugumana imvura no kugabanya ubushyuhe bukabije ku isi. Amashyamba kandi adufasha mu kubungabunga ubutaka, akarinda isuri, ntihabeho gusenyuka k'ubutaka cyangwa gutwarwa n'amazi. Amashyamba kandi afasha mu gutanga amazi, afasha mu kubika amazi mu butaka, bigatuma amasoko, inzuzi n'ibiyaga bikomeza kugira amazi. Amashyamba kandi ni icumbi ry'inyamaswa, niho haba inyamaswa z'ubwoko bwinshi ndetse n'ibimera. Amashyamba kandi ni isoko y'ibiribwa n'imiti, kuko avamo imbuto, imboga, inyama z'inyamaswa zo mu ishyamba ndetse n'imiti gakondo. Amashyamba kandi afasha mu gutanga ibikoresho, kuko havamo inkwi, amakara, amavuta, imyenda n'ibindi bikoresho abantu bakenera. Amashyamba kandi afasha mu kubungabunga umuco n'ubukerarugendo, aho atanga amahoro, umuco n'ubukerarugendo byinjiriza igihugu amafaranga mvamahanga. Amashyamba kandi anadufasha kurwanya imyuzure n'inkangu, kubera imizi ifata ubutaka, akumira amazi atemba vuba. Amashyamba kandi adufasha gutera umunezero n'amahoro mu mutima. Kuba mu ishyamba bituma umuntu agira ituze, akaruhuka, kandi bikagabanya umunaniro. Genda bashimiye.